mbona itangazo rya Islamic siko biri RMC bitiranwa n'ishyirahamwe ryacu ry'abanyamakuru yego RMC ariko iri tangazo bafite ni ry'igisibo yego y'igisibo nza kubihuza n'igisibo cya Katolike nayo yamaze gutangaza Vatikani kwa papa ariko wibuke ko aya macacizi yandi siko ndashaka tugendere rimwe aya matorero yandi amacacizi bita amacacizi siko biri burya nagaje amenya ngo Pasika nguzaba ryari bagendera kuri Katolika jewe hari ibintu ubuhanuzi bugenda buvuga rimwe na rimwe abantu babyumva mu minsi yashize bajyaga bavuga ubuhanuzi mu nsengero ngo nyaboneka ngo muzashaka ijambo ry'Imana umunsi umwe ribingumi abantu atari ko ari icyumba hariya ko dufite abasatuzi akaba ibyumba hirya no hino ko dukaze ko ari insengero ko ari amavuta ko yadusukaho ko tubatizwa buri munsi ibyo bintu wowe ibyo bintu bamuzana ugura he hanyuma rero ndacyari Abu Dhabi iyo nzu yarubatswe navuga ngo twese turi bene nde Abraham ningurukira namwe ubwo namwe turashobora cyane ngusuze wowe uranatwe umunsi ku wundi gwifurize umugisha w'Imana gwifurize amahoro amahirwe atuva kuri Nyagasani umwami Imana inyuma ya kamera muri kumwe na Pasiteri Shimiye uyu munsi wa none ndashaka ngo tuze kuganira ibintu bikomeye ndetse cyane ariko biza kureba abakristo ariko mbere ya byose rero mbere kugira ngo tuze kuganira ku cyo kibazo Roba meze neza subibana pastor ndabona wambaye Timtom aviation akumukire koze naga kikuha amafaranga Timtom si ageze bite ariko nari birenge na yego okay umeze utese ndamahoro meze neza nashimye ndakubona uri mu gakiza iyo uri mu mwuka mbitambibona kabisa meze neza nawe urabizi dusuje inshuti zacu zibana natwe hirya no hino cyane abari mu mahanga abari hafi abari mu Rwanda abari mbese mu bihugu bitandukanye mwese tubaye ikaze mugani w'abarundi baravuga ngo turabagumbiriye no kubagumbira harya yego rero turabagumbiriye mugire amahoro y'Imana imigisha ndetse n'impagarike nkunda kubwira ngo birashoboka ko waba urwaye cyangwa se umeze nabi ariko uko waba umeze kose izere Kristo Yesu arakugirira neza cyane. Tunawasalimia sana watu wa Tanzania wa Kongo tunawasalimia Mungu awabariki wa Kenya watu wote walipenda kusikiliza neno la Mungu ilipita hapa tunawasalimia kabisa. I greet every person here my YouTube channel. Me I'm Prince Robert, the son of God, and the Rwandan boy. Je vous salue à tout le monde. Comme devant vous, mon nom je m'appelle Robert. C'est Dieu c'est. Quoi soma? Hari ibintu bashaka. Amoro y'Imana bari namwe. Hanyuma assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum. Allah tuwa barakati. Abona abasilamu bari mu gisibo. Hanyuma turasuhuza abagatolika nabo batangiye igisibo. Yesu akuzwe ku izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umutagatifu. Amen. Abarokore namwe rero turabwiye ngo Yesu ashimwe shalom. Ubwo rero umuntu ari buze kwibona hangaha rwose. Ubona we. Hari ubwo nuwo kwa Ryangombe we nago tusuba Ryangombe. N'ababandwa n'abaterekera mwese turabashuhuje mu mandwa zanyu gusa Imana izabasange ibazane ibyo ngibyo. Hari ibindi tubaye ikaze rero ikiganiro atagiye uvuga ngo yago yisanze muri twebwe ntabwo dukorera idini runaka sibyo biri ba Robert hari igihe ushobora gukora ikiganiro unakati rero wenda wahengamiye ku ruhande rw'Imana cyangwa se wahengamiye ku ruhande rw'Abasilamu cyangwa wahengamiye ku ruhande rw'Abarokore cyangwa Gatolika. Twebwe rero tubashuje muri en general Imana bahomagisha. Amen. Robert ariko dutangiye kurya yego ndashaka kutuganira ibintu bikomeye. Nagiye kubona mbona no kutatasi yawe rihari mbona itangazo rya Islamic siko biri RMC bitiranwa n'ishyirahamwe ryacu ry'abanyamakuru yego RMC ariko
iri tangazo bafite ni iry'igisibo. Yego. Igisibo nza kubihuza n'igisibo cya Katolike nayo yamaze gutangaza Vatikani kwa papa. Ariko wibuke ko aya macacizi yandi siko ndashaka tugendere rimwe, aya matorero yandi amacacizi bita amacacizi siko biri burya nagajya amenya ngo Pasika ngo izaba ryari, bagendera kuri Katolika. Gatolika taratangaza ntabwo batangaza. Uranyumva neza? Bivuze ko bo baza bakiyomekaho bameze nkazangurukira. Ubwashize narakubwiye ndakuvuga ngo inzira zose aho zakwinyuzwa hose zigera he? Roma. Zigera muzi. Ndakuvuga ngo n'aba bayisilamu ubona bikatisa burya ukurikiranye amateka fondasiyo yabo ababafunze ni Roma. None si bo bafunze. Ni nayo mpamvu ubona bahora barwana kwambara haba harimo akantu kajya gusa amakanzu, abakobwa no kwitwikira n'ingofero bashe. Ariko uzi ko ari byo hariya haba harimo utuntu twa rengarenga. Aha ngaha dushatse kuvuga navuze ngo se ko ibintu bitajyaga bibera rimwe, kw'iki gisibo cyabereye rimwe. Yego. Nivuga Gatolika areka aya matorero yandi nubwo yiyomoye kuri Gatolika ariko ni Gatolika. Yego. Siko biri cyane. Mwabyemera mutanabyemera bizarangira mu byemera. Baje tukugana ikiganiro ndakugana hari ibintu wagiye utangaza abantu bakavuga ati Pastor Shimiye warasaze wanga idini byarakwirukanye ni hungabana hamwe n'ababane jondi bagutukaga nabonye nabo baryataza ahubwo nawe se dadi yaba yapfuye yanze kwishyura byagenze dadi wazaze kwishyura. Yego. Noneho rero ndibaza se ibi bintu nkawe nk'umuntu usanzwe urebera kure cyane, twirebera bugufi twe ntabwo turi buze kurebera muri Katolika, ntabwo turi buze kurebera muri Isilamu, tuzi kurebera mu Matolika mu Badive, turebere kure. Nawe Robert usanzwe urebera kure ukimara kubona iki kintu cyabereye rimwe bumvise iki? Nahise njya Abu Dhabi. Yego. Uri kuba Pastor hari ahantu hubatse inzu yitwa ngo ni ya bene Aburahamu. Muri Abrahamic House. Yego. Sibyo? Ugera Abu Dhabi. Hari inzu yubatseyo irimo utuntu kwa ujuju natwo urukumva ariko duhuriyeho bene Aburahamu. Bene Aburahamu nabahe nabo kwa Ishimayeli. Sibyo? Yego. Turi kugendana ndakumva. Nabo kwa Isaka bavuga ati data ni data wa twese mwiza. Yisomye muri Yohana ibice byaho 7 n'ibice 8 hari ukuntu habayeho kuburana hagati y'Abayuda na Yesu. Havugira ati twebwe turi bene Aburahamu. Yesu aravuga ati iyo muze kuba Aburahamu mwagakoze nk'ibyo Aburahamu yagize gute? Yakoze. Ahubwo mwebwe muri abaso kuko uhereye kera kose urikumva iryo ni ijambo ry'Imana ni muryakire sinjye waryanditse. Uhereye kera kose we yahoze ari umugome munyabinyoma munyakibi mugambanyi. Namwe rero umwana w'umuntu murashaka kumwica urikumva kandi mwirengagije ko yavuye ku Mana. Tukugendana ndakumva. Buriya hari igihe njya nica hano kuri kamera nkivugira utuntu twanjye gake yanyihereye bakagira ngo hari bamwe bakanyandikira ari wara banyandikira muri komanteri ngo reka niyumvire Solange ngo ndeke ubugambo bwa Robert uri kumva ubu bugambo hari igihe muzagera mubukumbure ariko reka mbwira Robert jewe hari ibintu ubuhanuzi bugenda buvuga rimwe na rimwe abantu babyumva. Mu minsi yashize bajyaga bavuga ubuhanuzi mu nsengero ngo nyaboneka ngo muzashaka ijambo ry'Imana umunsi umwe ribingumi abantu atari ko hari icyumba hariya ko dufite abasatuzi akaba ibyumba hirya no hino ko dukaze ko hari insengero ko hari amavuta ko yadusukaho ko tubatizwa buri munsi. Ibyo bintu wowe ibyo bintu bamuzana ugura hanyuma rero ndacyari Abu Dhabi. Iyo nzu yarubatswe navuga ngo twese turi bene nde Abraham.
ningurukira namwe ubwo namwe turashobora cyane abayisilamu abayahudi n'abandi bose bamwe twasuhuje iyo nzu irabahuje ni bene Aburahamu. Hakaba hari agenda rero cyangwa se proje iri kugenda ishyirwa hehe mu bikorwa gake gake ku rwego rw'isi. Iti agenda ni iyihe rero ngaho mvuge se ni hari uburyo bw'ubufatanye hagati y'aya madini. Urabizi ko ubundi hari urugamba hagati y'urubyaro rw'Imana ari rwo rubyaro rwa Eva n'urugamba rwo hagati y'urubyaro ari rwo rubyaro rwa Satani. Izi ngamba rero ni kocokoco. Imana yaravuze ati njyewe shyize urwango hagati y'urubyaro rwawe n'urw'inzoka ukumva wowe nuza azakumena agahanga n'umutanga ariko nawe n'umutanga igitsi n'ubumara acomekemo hanyuma uzabyumva ushaka. uri kumva iyo gahunda rero n'uyu munsi niyo igikora. Urabizi ko iyo Imana yerekanye ihame ryayo ikavuga ati njyewe ndemye umuntu ase nanjye, Satani ahita yibaza ati kuki wamuremye utabwiye nzazamura icyubahiro cyanjye nyisumbishe icyawe umuntu ntabwo azambanaho. Sibyo naho urugamba ruba ruzingiye. Niyo mpamvu abantu iyo mushatse gukora cyangwa ngo mubire birangira narababwiye ngo abankurikira buri munsi ndababwira ngo iyo utazi imbaraga igukoreramo uba igitambo cy'abazi imbaraga zibakoreramo. Nuko aferi yubatse ntabwo wakonja ngubire uri kumva ntabwo Imana ibyemera. Yo yifata umwanzuro ko batijya muri gahunda yawe hariya ibigenze ite pastor? Iyo umuntu adakonje cyangwa bire bigenda gute? Aramuruka. Ubwo abari iki twakomeje abare birutse yego siko bitinye abari umwanda reka bihinyito nziza umwanda uva mu kanwa abari umwanda uva mu kanwa uri kumva pastor? None sasa urumva niba Imana ivuze ati umugore n'umugabo bazajya babona bahuje ibitsina babyara umwandu n'umwandu uva ku Uwiteka. Urumva Satani avuga ati ngewe rubyaro rwanjye nimuvuguruza Imana muyibwire ko ikibuno atari cyo kujyana muri toilette gusa banagikoreramo imibonano mpuzabitsina. Niyo mpamvu ushobora kumva kwibaza mu bwonko bwawe bikakuyobera ubwibaza ukuntu umuntu w'umugabo ahena ku wundi mugabo ngo bari gukora imibonano mpuzabitsina, umugore mugenzi we bari muri gahunda ya gapfe. Uri kumva abari umugambi biraho ngaho kuvuguruza iki Imana yashyizeho yavuze. Yego niyo mpamvu ubona ibintu bigenda bihinduka. Bibiliya iravuga ngo n'ibyaremwe byose bitegereje amatsiko umunsi w'Uwiteka kugira ngo bive mu bubata bwa Satani. Bwashize twaraganira nakubwira ni wagenda akaganiza nk'inkoko z'uyu munsi zavuga tumwimerere wacu wararangiye basigaye batuzanamo twebwe tukiri inkoko ntitukiri inkoko watushaka namwe muzajye kuzirya ahantu muri resitora nibwo muri resitora yihorere ubukwe bantu mutaho ubukwe muzagende muduporeze nibwo muzamenya ko ibyaremwe byose bitegeranyije iki amatsiko. Uri kumva hari umugambi rero inka zisigaye zinywa igikoma zikarya n'inyama. Hari umugambi uhishe inyuma uwo bita ikizira kirimbuzi ugendera ku mababa y'ibizira afite. Uri kumva niyo mpamvu uri kubona amafoto nk'aya Hepseni n'amabanga y'umwijima ari kugenda aza. Ubwo ndashaka kugera kuri gahunda wabajije nshaka kugira ngo ungeze kuri gahunda. Yego nakubwiye yuko iyo Imana ivuze ngo ndateranya Satani itavuga ati ndakura ni urugamba. Mu minsi yashize itorero n'uyu munsi niko rimeze abaririmo umuririmbyi aririmba ijambo ryiza aravuga ngo umwami wabo n'umwe umwuka wabo n'umwe mu mahanga yose no hamwe bizera bimwe. Noneho abandi bari muri systeme ya kera yo kubaka umunara. Uri kubaka ati abagore 7 ejo buri turi kubiganira nge nawe ati abagore 7 bazanye bagati twebwe dutize umwambaro w'izina gusa ibisigaye twirwarire utwihorere tuzirwarize. Niyo mpamvu ajya gusanga abisabato bari kwati na umuntu wari kwandagiramo
atanyuze mu isabato basanga abandi bari kuvuga ati nitwe torero ry'umwuka ubwo nabo muri asosiyasiyo iwacu uri kumva abandi ati Mariya dusabire mubyeyi utuyobore abandi bati Muhammed niwe udutwaye uri kumva gahunda rero kuko ibyahanwe bigomba gusohora havuze ati natwe turakora sisiteme yo kwigana ibyo kwa Yesu bari bafite umwami umwe itorero rimwe umwuka umwe donc ijambo ribagenga ari rimwe ariko uyu munsi abandi umuntu yabyuka akavuga ati tuzasiba twebwe mu kwa 4 abandi ati twe tuzasiba mu kwa 7 gute se mugomba kuba idini rimwe sinabivuze ifaranga rimwe systeme imwe ubwo bikaba bibaye iki ubutatu collaboration y'ubutatu collaboration umuhanuzi w'ibinyoma antikristo collaboration none se tutiganye ibyo mugambi bw'Imana niba mugambi bw'Imana arimo Imana data n'umwana n'umwuka wera twebwe natwe tukagira antikristo nanuza n'umuhanuzi w'ibinyoma na satani ku ruhembe twabigenza gute bya ni uko nguko bimeze ubu ni ukugira ngo rero amavuta n'amazi tumenye ko byamaze kwivanga systeme wayibonye hejuru cyane uriya gahunda isigaye ni imwe ahangaha ubundi turapfiki nanjye ubundi ariko hari ikiganiro nakoze ubwashize nuko abantu banyumvise nabi yego ahubwo bakaza kukifatira hejuru naravuze n'ubundi bakoze dini rimwe yego ubundi bakoze rimwe erega abasaza bo hejuru baba bazi kwaje niba atari amafaranga bakoze rimwe atari icyubahiro bakoze rimwe amavuta akicangura n'amazi pana kuvanga irondo n'ibisambo wenda akaba amabranche amabranche hako nabonye ADPR muri mu buryo neza fresh tarani mu murenge rumwe uraje bituganize niwe mu breaker ariko avuga ni buriya na gatolika na gatolika yo ifite insengero zibaze bashaka kuyigana ega ntago umuntu umwana akikiza umwuga wase paruwasi imwe mu murenge urusengero rumwe mu murenge akenshi buriya papa wawe binakona nibyo n'umwana atemba nese wajya gutwara imodoka iwanyu nayihari ugira ngo barakorohera akasuba mugana ubundi ubundi yakorohera bite niba ubona imodoka urabaza wahatwara imodoka gute kandi papa wawe nayagira ari mwene data twahoze tuganira urancekeje yambwa dufite abantu bashinguwe dufite abantu bapfuye turanabaherekeza ngo bagiye mu ijuru ngo bahowe Imana kandi bahowe idini tuzasanga ku munsi w'amateka n'ababizereragamo byararangiye aha rero niho ndi gusoreza ikiganiro cyanjye ura pasiteri wowe tubana ubuzi gahunda ndazumva uti ndi kugisoza gute mbisubiremo nongeye mbishimangira mbere yo kugisoza yego mbere yo gushimangira umuntu yego w'umukristo bana nagumva imwe dini yego umuntu w'umukristo ibintu nibihe abyitware mate uvuze umukristo iyo bavuze umukristo kamanze musobanure umukristo iyo ivuga umuntu yego noneho Kristo bikavuga umwana w'intama w'Imana waje gukiza abantu ibyaha by'abari mu isi iyo umuntu amaze kwivanga na Kristo nibyo bita umukristo yego uwo n'abatwarwa na Elena White n'abatwarwa na Muhammadi n'abatwarwa na Leo Katoreze uri kumva uwo n'abatwarwa na Revera Pastor Ndayizayi uwo nguwo abari imbata y'Imana ya Kristo ntago abakora ibyo yikoresha ahubwo Kristo abamutwara amukoresha ibyo ashaka uyu rero birashoboka ko Leo Seze yategeka abantu kuri 18 Gashyantare yego mutangire mu musibe ukristo wagahita avuga ati nkuko nabavuguruje ku isabato ngo yakishije umuntu barabaza ati ibyo bikoze ati we namna gani unafanya na makosa gani ku isabato n'Imana yaruhutse aba bakubise gahunda na utaruhuka arababwira ati mwabana mwe inka yanyiguye mu mwobo ngo nuko ari ku isabato mwayirekeramo abantu bayireka ariko bra wayirekara imodoka yawe yirimye muri rigore ngo nuko ari ku isabato wabuyiresenga ukazayireka kurukuru Yesu yajyaga kubitamo akantu k'inkonji gake kabajomba rukumva n'ubu aracekamo ubu rero kubera ko ari wowe ugutwaye kandi tukaba turi ingingo ze ashobora kujya akavuga ati pasiteri shimi ndategetse rya rya kandi
shehe ari kuvuga ati tugomba kugira gute kwiyiriza. aho rero niho wabajije ngo umukristo akora iki? Yubaha ibyo shebuja amutegeka. Noneho umunyedini nawe agakora iki? Akubaha ibyo shebuja amutegeka. Naho bihuriye. Ni nacyo Yesu yapfaga n'abafarisayo n'abanditsi cyangwa se bamuhoraga iki? Yavugaga ati ngenda avuye ku Mana wantumye. Ubwo arangije kuba imitsima n'imigati aho bari kwemeranywaho neza, gahunda ni fresh. Pastor, yego. Igihe bazanaga imikindo, babyibuka, bagasasa hariya nta kibazo yarafitanye nabo, nabo bagavandimwe, ariko waruzana irafu ririya vuza ahantu riva, ririya vu nyine asiga mu gisiga, ririya se buriya rero ntabwo mbizi. yewe wari umupadiri wambwiye ibintu bikomeye, urumva wabyihoreze ukazabimbwira, waze nkabivuga, wabyihoreze waze nkabivuga, waretse nkabivuga, uwitereka wabyihoreze nkabivuga, wabyihoreze ibyo byihorere nanjye ubona ntabwo ndibivuga. Uzi hari ahantu padiri agenda agasoma, nzakubwira nyine nanjye niba mubwiye ngo ni iby'ivu mbaye mbyihoreye, atagira umuntu ari kunyera ituro akaba ari retse, ariko ari iby'akariya kavu basiga hano, ari naho padiri asoma, birasa kwaje kwa opa ari kumva. Isi ibitsa amabanga akomeye. Mwabonye ko nicyo kibazo tukubwira abanyedini, ibyo ntabwo babizi. Mwabonye ko haratangiye gusohoka fayiro ya Epstein, warayibonye ifite paje ibihumbi 8 cyane, miliyoni 8 hano Japan. Wabonye ko hari n'ibindi Satani azazana, muzagenda mubona ibintu byinshi cyane biruta ibyo mutekereza. Ariko Bibiliya ivuga iki? Iravuze ngo ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutamenya. Ese pasi yivuze kutamenya wumva iki? Yobo yarabisobanura avuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. None abantu barimbutse bazize kutamenya iki? Ubwenge. Ubwo bwenge nibubonetse burabonetse. Yesu siwe bwenge. Ari ibintu abantu bibeshya, baze basobanukirwe ko hari ubwenge akaba n'ubumenyi. Yego, sibyo? Ubumenyi kakana gato kitwa Megan si yabaye umwangurufoni, yabaye umwongereza. Yego. Nose wavukiye mu Bwongereza? Yavukiye kwa mama Neri. Yego. Ubumenyi ni ukujyana umwana mu ishuri akavayo azi Icyongereza, akavayo azi mate, azi imibare, bamuporogaraminga neza. Programming ubundi irangize gukora ngo arasoje ngo ya defense. Ariko ibyo bitandukanye n'ubwenge. Kubaho ubwenge ni kubaho Uwiteka. Kubaho Uwiteka nibwo bwenge. Kuva mu byaha niko kujijuka. Mw'abantu mwe rero mubanze mushaka ibyahishwe iki? Abanyabwenge bigahishurirwa abaswa. Buriya habaho ubwenge, akaba ari ubwenge bw'inyamaswa mu bantu. Biyani ko yavuze kandi ubwo bwenge buva ku Mana ngo buva kuri Satani. Cyo ni ijambo ry'Imana. Mwakeye neza ijambo ry'Imana. Kadusabe kiganiro. Isi rero yacu uri kumva ifite ukuntu itaka ibituro, ingwa, sibyo? Igasiga neza trebye, uri kumva? Imbere ari umunuko cyane. Isi yacu ifite amabanga nuka ahishwa. Siko yavuze se? Sibyo? Ariko abiringiye Uwiteka ntago bazanyeganyezwa habe na gato. Uba mu bwisho bw'isumba byose azaba mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira n'Uwiteka niwe buhungiro bwanjye, n'igihome kinyi ngira. Umuntu asa n'ibyo agize gute akora. Ukora ku cyuma asa n'iki? Nifu. Sibyo? Ukora mu makara asa n'iki? N'amakara. Ukora mu marangi asa n'iki? N'amarangi. Nibyo. Hanyuma umuntu asa n'uwo yizerera mo. Niwiringira Petero uzasa nawe. Niwiringira Imana uzasa nayo. Niwiringira Bishop, Daddy, Mami, Monsenyeri. Urega buri umuntu yicara kubwira umuntu ngo ni Monsenyeri. Ako Monsenyeri cyo bivuga. Kwezi igifaransa. Signifie bien. Signifie le mot Monsenyeri. Bivuga ngo Uwiteka wanjye. Ari umusaza twigishaga igiswahili yaradusekeje. Urabona rino jambo ryitwa ngo shikamo.
maharaba uri kumva iriya jambo ikintu bisobanura barikoresha ku banyacyubahiro ariko bavuga ati ni wowe mbeshejeho ni wowe ntunze ni wowe ungize udahari napfa bibagirana bikarangira. noneho iyo avuze ngo maharaba uri kumva bavuze ngo bizahore gutyo. niyo ubwiye rero umuntu ngo ni monsenyeri wawe sawa sawa njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka niyo mahitamo yacu. Shalom.